봐봐, 와, 눈 봐봐. 오야, 왜 그럼 이 빵가리게 뭐 눈치를 안 했어? 눈빛 약하라니 쿠푸세. 나가 쪽방 공부리에 그냥 고지한 누가 과미호 니네. 푸셔 오고 마피리야. 무단히 나 군도 캠페스. 군디 gig, 파파 gig. 이만 이게 이게 이 이라고 너 이번에 굴자. 헤이, 몽고 왕고. 생고 파셰? 니코 생고 파셰? 니리웨. 기릿 고부스. 내가 나니 손. 무코웅가는 나 아마리치 무주자 바소리샤. 니코 우프트냐 긴가? 무코미야비리. 무코미야비리 아마리치 무주자 바소리. 우샤코 바고 테린. 우샤코 시리와니 위니엔달. 에? 제빈 누구가 나고 비즈 나 그게 코나즈 쿠란지시. 예전 기준 나고 비즈. 이분 우비아리스 우레니 주야지. 장가. 수월 무주야 나비. 예 카레 그 나비 사우고 니네 니라 그게 코나즈 쿠란지시. 니슈티 안지 트카리세 트기간. 장가. 니 상가리 워. 아마트 근데 야코보. 치슈과. 장노. 마노. 하그랑가오. 하그랑가오. 니코. 예 나비. 왜노 너무 신나고 이파티. 오라니 주관이 치노노. 뭐자 모이지로 못 사지. 내가 나니 손. 에. 왜노. 아이콘이 신다와. 부다가 이제 아빠가이 봐. 그이즈 날지만 너무 이슈가 무기해서 그래. 그놈 그래서 자꾸 이슈를 짓죠. 아, 우지금 에미스 명 때도 있어. 이제 에미스 이제서 고침이 내가 그걸 그 우자 언니 좀 어떻게 고사. 인수자 이제 창가로지. 니코. 나 가서 좀 이라코 남고 거기 이제서 좀 지금 방구 차 이제. 아니 예스. 아름 거기 이제서 내가 망가스. 온바예. 아니 뭐야 부야. 그럼 그거 생긴 나무스. 에. 나무 그럼 제나 우리 비즈니스 생긴 거라 나 바코. 그것도 나무 거리지. 만 이라디오 kuyireba gutya iravuga iravuga ku buryo uramutsumariye mo volume bahita bakujyana kwa mudugu daha kwirukana mu mudugudu ariko ye wamenya kwamamaza nose nge ninde akwiye kongiye kujya mu marushanwa no kujya ngo mu mudugudu anyirukane nge nge guhangana na mudugudu umva nkubwire rero mbanye neza na mudugudu uko byagenda kose nibe radio ivuga niba wakwirukanye mu mudugudu warurimo ukabushaka ko nange wanje banyirukana ntago nayigura nge ntago ngiye kuyigurisha mane kubera icyo kibazo nge kuyigurisha kubera ibibazo nifitiye buryo baravuga ngo ufite itungurira mugoboka subundi uri gushaka amangara sugira ngo ni menshi nibumi 20 byonyine byonyine rwose ngata ngo uwo muzigo kagenda rwose ugacuranga nimbe biri muri profi kimuka ako siko wanasaze ibumi 20 ako siko wabyibagiwe reka mubwire mu 20 ibintu bivamo mumba 20 ugiye kugurinda y'umuhinde ikakoza ikanakugarurira yaranyisikana kuririmbira mbaza ngo ikuririmbirire iki indirimbo y'igihinde gucukucota wanyiza nakabona cyari akayikongeza kese ko ntajya ngurindaya wabimenya gute se gusuka ayo mafaranga mwa yaryo kwezi muri kumwe ataragenda none uri kwivugishwa mu 20 umva mbira niba ufata 12 nigendere ako mane nawe wikabye 12 subiye niso nite kugiye kugura wikabyo nawe wishaka kumfatanya nibibazo nifitiye uyu ni umuzigo mana hase niwe ubonye na marike yayo okay niba utayafata rimba no muzigo wawe reka nigende umva se buretse gatoyi ndakuzi muko njye impapa yanyabeye ari kunchinja ngo naje kure umusore muri iki gipangu kandi nje naje kurangisha umukobwa twiganye wumvishe wumvishe ndaba nyamana ushaka kujya kwa muganga ukabije kurwara indwara yo kwibagirwa bare wumve umujye kumidura umusazi rero oyoyo ndaba aho kugize umusazi aho utasaze ni hehe utangiye gufata abagenzi bigendera ukabazana mu rugo rwanje ngo nabashiri banje urumva utaturubuye ariko mufatiye mu gipangu cyanjye ariko nakubwiye ko narinje kurangisha ibindi bintu bikunci na byose ntago mbiza ubu ntago muziranye kwera tuziranye arantu muzi reka kenzo arantu muzi reka nyirandugunye niteza abantu nkawe reka nawe nkuza ahubwo nuko ndi ko ni mupapa ya gigiye eh mutangiye no kunduka mbese ngo ndi gigi papa gigi ndagukijije ako nkizo nkize cyo ubukashe bwa bwi ntagwirira nibwo mbwirira ngo urankijije ntusura yafite wayansubije subundi je mbwiranya gusubiza
wayamaye nge nya gusubiza ubona radio na guzumba 60 nyiguhere ubumbi 10 nabwo uri murambira imwe ndababaye ntubibone gutya ntumbone gutya ubu note ubu ubu ngubu nuko nyine nge nifite ibibazo iyo mba ntafite ibibazo bya radio ndinguye ariko ye umva nkubwire iyi radio nguhaye iyi radio nguhaye irakaze urumva iyi radio ubundi yemari kurayiza iyi mari kurayiza cyamereza gabanya umunwa kuko kwamamaza byo wabibasha ibyo bya radio ngiki nibiki basi reka nkubwire cyane nimara kuva mu bibazo byanjye ndimo ninza nyine uzahita uyisubiza basi nzaya kuba kabiri waretse gukabya devu we uzawuya kuyeza yakora rega mwana ntumbone gutya ntumbone gutya nyine iyi mise yarabaye gutya ubundi ngiye ndi kapu sinagombye kuba ndi kugura ariko rewe iradirade ubundi so bwambira ubugiye kuyitura terumereza ibindi ngabanyeho umunwa se ngo nabibonye nyine kuyigurishe kubera kushonje iyi radio nguhaye ngiye kuyiguhereza uyijyane mu rugo nuyigeza ukayicurangira umukobwa aje kugusura akava mu nzata guhaye icyo ushaka ngiye uzayingaruro uzamenye ko ngutuburiye umunwa wo kwamamazaho wawe ubashe wazajye gusaba akazi muri ahantu runaka kuko bagufasha wabasha kwamamaza cyanasha 60 n'ubundi n'ubusa ushobora gusanga abana yibyangegeraho ubundi nzabona ayandi niko amafaranga yawe wayabonye nkubwira mbaza ikibuze akubaza iki ndakubaza amafaranga yanjye nise naje mu nzu yawe sangaye sasa nkurotegereza sasa bazigire ngo amafaranga yawe hari ikindi eh mbese ugushaka kugorana urashaka kuza kungarura hangaha kusigaye kugorana ndavi akantu ko kugorana kwize ryari ariko nta kibazo urye ndi wa mpapa mu byubahiro byanyu wandetse nkigendera ko nakubwiye ko nje kurangisha harahandi hano naringiye hajya nago muziranye igendere ariko wowe buraya bwa ariko ndeka ngumaze wigize ifizi ya karere uri ikibundi we ngo yatubimenye muri byo ngiri ifizi ya karere ni kuvuza twakwiye twizinshinzi nawe ugarutse kubaza iki suko se eh oya mbwira handi ko gukubona nanga batengewe saa 10 rudi niko shoshye ryo arya saa gashano kera vuba se genda ukaje bazi bitakureba po wo rutarombe wanyu wowe da taka kole wewe kameza Andradi kunkoga twigiye twizujushinze. Sibiba byose se. Azabasa nyine wowe se cyo. Ntabwo uri gwangiza umuzamu wa nirwaza gucunga n'amara twoga byiza mwanga. Imanzi yange bageze roke. Reka nkubyuze kuri rwose. Uyobeye ko muri iki gipanga rye muntu ushyira neza. Nyishyurira kugiye buri munsi. Amapanga yo hayeko mu mapanga yose nagize. Niwe umpanga yo igihomo nigeze ngira mu buzima bwanjye. Ariko ndakuvuga ngo umpanga yo mubi. Ndaba ninde wo gukaza ko uzo kucunga nga. Ntakazi wa mari kuri ako byemeye kunjiza abakoga mu gipanga cyanjye. Mwe muza n'imikoshe. Mwe mutuma amazi yanjye nayo ngeze. Ako ndi reka nkubaza uvuze iby'umupanga yi mwiza mita nibe kubundi wo zanyishura rya. Tuza. Umva tuza. Yende kushira dev. Nyeruguwa amafaranga yanjye jo bundi. Akureka reka nkubwize ukuri. Nubwo uri kwivuga ko tugamba. Ndacyagucunga nako turanyizanyije. Macho kwa macho. Ngucakira. Ibisa sinzayipfura. Waya ntago gipangu cyanjye ari cyo baza gukorera ibintu by'ibishitani hano. Uri kubyumva? Ntago ari roji. Ushaka roji ujya gushaka amaroji. Bishaka kuba bikurya kubona ameze gutya. Umbera tutasaba ameze utani ya mesatsi yawe n'ibyiza. Ubu macho yine wowe urarabana namera nawe. Gye nta kibazo ufite uzangara uko uje kwishyuza. Nzagucakira wowe ningufata nzagucurika wowe. Nza priye vimwe yihuze. Abajya ngo ndibintu by'uburaya njye ubishitani ubona amazi kugira ngo nabo nakubaho. Nakubaho. Akiya mungu wallahi kazarawi wora no washora utagira ngo ufite amafaranga n'imbaraga nziri wowe nakuno banje nkuremo mitungwe reka mu karita so njye nkuremo ntabwo navuze ngo kwenye nyenda ntabwo ni kanyaro kurwana nawe ntabwo nakuboka ariko ibyo umenye ko gena tugomba guhuza ariko uje kwishyura amafaranga we ntabwo ina tukareshe sura nka guhindura igikara nanjye tabana ni igikara ngo ndabyishimiye we ntabwo inzo bigora turasa muri boutique we njye kugira ngo nirwe ntumwanye ntungana nawe nahitamo kugenda ko ujya he tokangorera ku kamba karita Oya uye nabyo ntabyo kukugira nabyishye ni amadirishya yanjye yamazemo urabyishyura ku zina ry'Imana rwa shiri uvuye amaraso nyine sari kitarira no reka nkwereke reka oya nabyo akagari ndaje urubyumva uwo banga yose mfite ndagukunda cyane wari guri intwari wowe uva ku zina ry'Imana wo mwijuru utagishura ko uzabibona aya mafaranga byakata ku nzu yawe Akubundi ka ngumaze wigize ifizi ya karere uri ikibundi we ngo yatubimenye muri byo ngiri. Ngi ifizi ya karere ni kuvuza. Ka bujye mu ndebe.
hano ndabafite pe mudugudu nono aba ndibirwaga baseka ngo na radio ngira ngo bigirirwa bipararaza bipararaza aha ngano no biraparararaza none no mbamenda amatwi ego mana shahura mutipe rwose ntari birye nta kintu umushinje urebye sibyo ko ngiye nyine mba nifite bya bibazo byanje nawo bize ariko ubundi we rwose ntari man umva nkubwire muri no minsi mfite ikintu bita ibibazo man mfite ibibazo byinshi mfite ibibazo ni kusi tabasha gusimbuka umva se mwana man nakunuse mwana nashakaga nyine urumva nashaka kukubaza niba nyine hari ukuntu wabona wanguriza nk'ibihumbi nka 10 nabingaho ngaho cyane no yes tuwe kuva naba agari dari ni mundorira inyana yibwira amagitse nari nkatangaye kuva navi Burundi byonyine na yampuri twajyanye mu mugi kugura so yibuke mwe twaguze 60,000 mu mugi mane uziko bampaye 12,000 byonyine kubera ibibazo nari mfite ndemera ndayitanga tanga ibyo pe nakuntu inyana y'imbwari kumereza radio imeze gutya ku 12,000 ngo ibitamangitse ahubwo se ubwenge bwanjye mu muhanda akundi n'umusazi ni gute mfata radio nkayigurira mu muhanda nabanje gupima ninge wihangitse ako ndakwishe de ndakwishe uretse nze mwe baj shabde urarya iki nagura urarya pe nyana yimbwira amangitse uretse ari nyine mane nagira ngo ntabare ubungurije nk'ibihumbi nka 15 naho ngaho ntongeranye niyishyurira inzu mane wabu ntabaye pe wabu ntabaye n'ukuri wabu ntabaye kabisa cha mwana kabisa ntabare umfashe kuko ibibazo mfite agutabare nyine kuko ndakwishye de